musore nyina mutwite mareka yabwiye nyina ngo ntugire ikintu gisindisha uzanywa utwite uyu mwana kandi navuka azaba umunaziri w'Imana ntagira icyuma cyogosha kizamukora ku mutwe Samusoni yaravutse amateka ya Samusoni gira ngo beshi murayaza Samusoni we mugabo wafashe intare n'amaboko ye murabyibuka arashanyagura Samusoni yafashe akasa yakindogo bakangaka yica abantu n'ibihumbi Samusoni yafashe ngunzu 300 n'amaboko ye ariko kunyagwa n'igitangaza umugoro w'umwe ngo agite imune gutembera Ari munzi ngo akubita n'umukobwa witwa Delila. Amukubisa amaso. Samusoni ati dore umwana we. Turi ku ijambo ryitwa kunyago. Aragaruka abwira se, aramubwira ati papa, nabonye umukobwa mu banyamahanga mu isara mureba ati we. Wabuze umwana mu rusengero. Ati mu rusengero nta matayi bagira, aturumva umwana nabonye hariya hanze ateye ubwoba. Isa ati n'umushaka uzikora. Samusoni yega ku mategeko ya se. Aragenda cyura Delila. Abafilisitiya bamenya ko Samusoni aba kwa Delila. Babwira Delila ati mudufatire uduca amafaranga ushaka abaci bice by'ifeza bikeya umugore umwe Samusoni ngo agaramye mu rugo yanezerewe Delila arazaramura yambwira ati ariko Samusoni uri mwiza wa mugabo Imana yakumpaye yagize neza harya wafashe intare atari kubundi imbaraga ugira zivahe kuririmba bakemera bigenda bite kubwiriza bakemera bigenda bite kufata ideni ukishyura bigenda bite kuririmba ukanezerwa bigenda bite Samusoni abwira Delila arabwira ngo imbaraga ngira ziba mu maboko buri wambohesha imigozi y'isuri naba nk'abandi iyo wabanye n'Imana ntikurekura kenyege irabanze ikakugoragoza aragenda abwira Afilisitiya ati yabimbwiye namuboshye baraje aravuga ngo Samusoni we wapfa baragufashe ya migozi ngo arayica irukasha Abafilisitiya Delila agaruka kugira kabiri ambwira ati ko Samusoni no buracyambeshya tudahuje umutima ko anteje bene wacu byakumara iki imbaraga ugira zivaye Samusoni ati imbaraga ngira ziva mu musatsi uri utse byo bibitsibo birindwi ugashinga mu rumambo naba nk'abandi ngo ashinga mu rumambo aragenda abwira Afilisitiya ngo yambwi imbaraga yagiraho ziba ni muzi ngo baraje aravuga ngo Samusoni ngo wapfa ngo baragusumiye ngo Samusoni ngo arahaguruka ari kunkumura rwa rumambo rushingura nk'uteye mu mazi yirukansa Abafilisitiya Delila agaruka ku nshuro ya gatatu ushaka kukunyaga ntaza rimwe yaguhushije rimwe arongera akagaruka Delila agaruka ku nshuro ya gatatu abwira Samusoni atari ko Samusoni n'ubu koko uracyambeshya hari commentaire imwe nasomye ngo yaravuze ngo impamvu Samusoni atambwira imbaraga agira hazikura sinzi gutanga keya sinzi gutera imitoma ngo izina rya Samusoni rigira Sirino arambwira atari ko Sam imbaraga ugira yo umwanzi arimo aratwa buri yakunyagwa umuntu ushaka kukunyaga arakwita ngo shungo bengo hani ngo dadi ngo tonto ugasara hari cyo ashaka kugukuraho bamaso Samusoni Delila amubwiye ngo uri Samu ngo arasara arambwira ati mbega izina ati ni Samu aturi Samu ati usamu aramubwira tumve nkubwire saba icyo ushaka ati se urundi nagira ngo ari cyo ndo ngusaba Samu mbwira imbaraga kugira uze ku dore kunyagwa Samusoni abwira Delila ngo imyaka tumaranye hari ibyo nari naraguhisha Delila ati mani kubabarira imyaka tumaranye twaratangiranye itorero ukabimpisha byakumara iki ati wampisha iki Samusoni amenye ibanga rikomeye abwira Delila ngo mama wambyaye yarabonekewe abonekewe marayika abwira mama ko nzaba umunaziri w'Imana amubwira ko nta cyuma cyogosha kizankora ku mutwe ukundeba kuva nava mu nda ya mama nta mitsingi nta skoro nta cyo ndanywa nta gisembwe reka reka dore ruzingi yahanga ubu nogoshwe nta cyogora kamera nk'abandi bantu baranyazwe babaye nk'abandi bararirimba nk'abandi barabwiriza nk'abandi barasumba nk'abandi barayobora nk'abandi ariko mwiri teraniro Imana itugarurira ibyacu byanyazwe Bibiliya yavuze ngo murambika ku bibero aramwogosha aragenda abwira Afilisitiya ngo nimuzamuke nk'ubwe yonyine nimudafata Samusoni mumenye ko misiyo yananiye ngo Abafilisitiya baraje muzasoma ibice 16 biratangaje ngo baje ngo aravuga ngo Samusoni wapfa Abafilisitiya baragusumiye ngo arahaguruka yikunkuma ari kunkumura ngo nk'ubusanzwe ngo ataze kuwiteka yamuretse ngo yikunkumuye biranga nabonye ububyutse 97 kera iri wace cyangugu hari ukuntu abantu buzwaga mu rusengero kubona abantu bose barujurwe ku bavuga indi miriya undi akazisobanura iriya noneho zigatuma mu materaniro abantu babaye nk'ibiti ko mutuzuzwa habaye iki haranyazwe niki cyabaye habaye iki ituma abantu bagera mu rusengero bavuga gusenga musenga kuririmba gukoma amashyi abantu baranyazwe mushumuraza ko mubara amazi imisi mbona utuntu mu matorero ntazi ibintu byabaye uziko kubera abantu banyazwe twizana ibintu bya tekinike byo kugira ngo abantu bafashwe
Ngonyeganyaza mugenzi wawe ngo muhoberekane ngo zunguze igitambaro ngo cane itoroshe ibyo mucana ibyo nibimenyetso byo kunyagwa ese muri bo muranyumva yabantu banyazwe nta byishimo bagira yabantu banyazwe nta maturo batanga yabantu banyazwe ntibasura abakene imana itugarurire ibihe byiza nabonye abantu buzuzwa 1978 intebe zikavunika mu rusengero bantu bagafashwa ibintu bikomeye none ni smart gufashwa n'ikinyabupfura kuzamura ikiganza no kubitekerezaho habaye logique ibyo nibimenyetso byo kunyagwa ngo basirimu ngo suku baririmba ngo basirimu ngo suku bafashwa ngo basirimu ngo suku basenga habaye iki none yo kuko abantu banyazwa nuwajyaga kuzuzwa ibihe byiza bijya kuza bigasanga karogoshwe ntaherutse kwiyiriza aherutse gusenga wenyine aherutse kwakira abashitsi ikizamukubwira ujya kumva hindiye mu nguni rusengero nkiriya ori ngoti ngopa ngozo ngore ubwo suvuze iki waranyazwe murimo muranyumva ibyakurikiye kuri Samson sinza kubivuga murabizi bamujyanye mu ruganda bamugira umusyi aho umugaragu w'abafilisitiya kangaruke kuri aya magambo nimuvuge ngo amen munkurikire nimuvuge ngo amen bibiliya iravuga ngo abagore babwira Tamari baramubwira ngo sobukwe Yuda afite ibintu bitatu bituma Isiraeli imwumvira imwemera kwavuze ngo ni biki ni impeta ni umugozi wayo ni inkoni impeta isobanura iki amasezerano inkoni isobanura iki ubutware umushumu usobanura iki ukuri ndavuga ibi bintu bitatu tuze gusenga Imana urebe ko ukuri ukigira urebe ko ubutware ubufite ureka amasezerano yafite ibi bintu turasabwa kubigaruza kuko niba hari ikintu giteye ubwo no gusenga n'abantu badafite ubutware no gusenga n'abantu badafite amasezerano no gusezerana n'abantu badafite ukuri pena bo nta musaruro batanga Tamari baravugira ngo mburi imyenda y'upfakazi wambara imyenda ya maraya ugende wicare ku marembo ya Nayimu Yuda araza gutambuka agiye gukemuza intama nabo nayo maguru yawe arifuza kuryamana nawe nakenera kuryamana nawe uramukuraho impeta masezerano bagiye uramukuraho umushumi wayo ukuri kuraba kugiye uramukuraho inkoni ubutware uraba bugiye Yuda azasigara umusivili nk'abandi azasigara yararangiye turabafite bameze batyo bashaka kubwiriza bashaka kuyobora bashaka kuba protocol kwagushije cyane Yuda ngo arangije kubisema ikote Yuda afashe inkoni y'ubutware Yuda kubisema impeta y'amasezerano Yuda afashe umusumi akubisema ukuri abwira abahungu ati tujye gukemuza intama ndebera Yuda ari kuzamuka gitimuna ashorewe nawe abantu bameze batya ni Yuda ufite ukuri ni Yuda ufite amasezerano ni Yuda ufite ubutware uyu muntu nta utamuyoboka uyu muntu nta mutamugende inyuma ni umugabo wuzuye ngo ageze mu marembo ya Nayimu ngo abone umukobwa wicaye arebye amaguru abwiraho bari kumwe ati ndapfuye batubaye iki ati mbega amaguru we abantu baranyazwe arangira abona ashaka kuryamana n'uyu mukobwa baramubwira ngo uri umwami wowe ashaka kuryamana nawe ntiyabyanga yajya nabyirata mu bandi dore amagambo yantangaje ngo Yuda yegeraga Tamari Tamari agafata agatambaro akagakinga mu maso ngo Yuda yamwegera Tamari agafata agatambaro akagakinga mu maso ikintu cyantangaje muri aya magambo ngo Yuda yageze iruhande rwa Tamari aramubwira ati niko muko ko nifuza kuryamana nawe wabinyemerera Tamari ati niyo business yanjye hano hazo ufite abantu ufite business yo kuryama mube maso bibiri ravuga ngo ngaho turyamane Tamara avugira ngo ni turyamana urampa gisasuro cye bakubwiye ko turyamira ubusa ni turyamana urampa gisasuro cye Yuda aramubwira ngo ndakoherereza umwana w'ihene wo mu mukumbi uzamenye ko waryamanye n'umugabo Tamara ati ndabizi ubyutse ntiwamenya ko wigeze kuryama urasige ngwate kugeza aho uzoherereza iyo hene abantu batanze ngwate bibiri ravuga ngo aramubwira ngo ndaguha ngwate ki wa mukobwa we uretse kungora Tamara amubwira ngo sinkugora muze urampiye inkoni witwaje turyamane Yuda afashe inkoni y'ubutware arayimuhereza ati ngaho turyame Tamara ati naryama ariko nawe rero ndikubona rwose inkoni ntacyo yamarira wampaye niyo mpeta Yuda afata amasezerano aramuhereje ati ngaho ryama ati muze ati asiga kandi kantu kamwe ati wampaye niwo mushumi wayo Yuda afashe ukuri aramuhereza Biri atubwira ngo bararyamana amutwika inda umukazana we Yuda byuka yambara amakote atagira ukuri byuka yamushyiramo karuvati dafite amasezerano no kubona abantu bakenyeye no kubona amakote no kubona ibintu biraho ngaho ariko bidafite ukuri Bibiliya
iravuga ngo Yuda ahita agenda. Tamari nawe akora iki? Afata ya nkoni, afata ya mpeta, afata wa mushumi, ashyira mu Isaka amari gendeye. Ngo yaragiye ageze mu rugo, Yuda ngo arangira afata abagaragube, abahereza ihene. Aravuga ngo nimushyire ya ndaya, mwibwire duhereze ibintu byacu. Ngo baje bashatse Tamari aho bamusize, baramubura. Umva amagambo yambabaje. Ngo baraje bageze mu rugo babwira Yuda ngo wa mugore twamushatse turamubura. Ijambo Yuda avuze ryantangaje. Yaravuze ngo nimumureka byitwarire. Hatagira umenye byatubayeho barakuze urazwi ubuzima ubayemo ibyo wikora urazwi sibwo Yuda atangiye kuba mu murimo atagira ukuri atagira ubutware atagira amasezerano yanda ya Tamari yagize amezi atatu iba yagaragaye abazi kuzireba rero baramubonye ati Tamari biri gwacira buri natwite babaye hano hanze hari abantu bafite amakuru baramureba bati nyamara Tamari ratwite bajya kwa sebukwa Yuda barambwiye ati muze umukazana wawe aratwite bati no ninde warateta marinda mu gihugu tugira basambanye aratwite twayibonye ni nk'amezi nk'atatu Yuda aravuga ngo nimugende mushake amabuye ni kamategeko y'Abisirayeli avuga umutwike mu gutera amabuye yazanye ikizira muri Isirayeli bajya gufata Tamari bagiye kumufata arabwira ngo ninde ubantumye ati ni sobukwe wuhe ati Yuda ababwiye ngo iki ati tugutwike wazanye ikizira niwe ubivuze ati niwe Tamari aragenda ajya mu nza afata ya nkoni ya mpeta wa mushuma ashyira mu Isaka ati ni mu ntwara w'umuntu wikira ngo bahageze bamuhagarika babo mutwikira arabwo mbere yo kuntwika mujye guhamagara data bukwe ntago mwantwika adahari ngo arebe urupfu ngiye gupfa bajya guhamagara Yuda abakubisemo ibikote bitagira ukuri bitagira amasezerano bitagira ubutware arazamuka ahageze bamurebye bagira ngo ni Yuda wa kera kumbe ni Yuda wanyazwe harije turebera abantu mu ishusho mu myaka yashize ariko bararangiye bari smart ariko nta kintu bafite cyahembura abantu Yuda hageze aravuga ati kuki mutatwitse Tamari batinya kubaha muyobozi kwanze kumutwika udahari kubera ko yasabye rwose ko ibi bintu twabikora ruko hari ati none ntago muzi cy'amategeko avuga amategeko avuga ko umuntu wafashwa asamana cyangwa twita ikinyendaro bamutera amabuye cyangwa bakamutwika mutera Tamari amabuye Tamari atera urutoki ati Tama ubaye iki ati ndagusaba kanya gato ngo ngire icyo mvuga ati Tama uwaguha ijambo wabona icyo uvuga ni insono nkojeje ugatinyuka mu gihugu ugasambana ubwo kuko ni abana banjye barapfuye barashira kubera wowe no mutera mwako ati uravuga iki ati niho umuntu umwe navuga ati ngaho gira vuba Tamari ngafata ya sakame ngo akuramo ya nkoni arayirambura ati mbere yuko muntwika nyiri inkoni muramuzi ararambika akuramo wa mushumi arawurambura ati mbere yuko muntwika nyiri sentire muramuzi ararambika akuramo ya mpeta bibiliya zindi zivuga ngo iyo mpeta yari iriho ikashe iriho ifoto ya nyiri igihugu aravuga mbere yuko muntwika nyiri impeta niyi foto iriho muramuzi ngaho ni muntwike ariko nyiri ibi bintu niyo wanteye yinda mu mbonana ngo eke yaboneka tugarure ibyacu byanyazwe Yuda ngaburiyo yerekera aramwara aburiya areba avuga ijambo ryankoze ku mutima ukuntu yaravuze ngo uyu mugore ntimutwike adushije gukiranuka kuko ntamuhaye shera nkuko nayo musezeranije Tamari bamurekura na yanda aragenda ageze mu rugo ameza 5, 6, 7, 8 yanda iza kuvukamo impanga ebyiri iyo usomye usanga iyi nda ya Tamari yaravutsemo Peresi na Zera Peresi abyara Heseroni Heseroni abyara Ramu Ramu abyara Aminadabu Aminadabu abyara Nahashoni Nahashoni abyara Salomoni Salomoni abyara Boazi Boazi abyara Obedi Obedi abyara Yesaya Yesaya abyara Dawidi Dawidi abyara Salomo Salomo abyara Rehobowamu Rehobowamu abyara Abiya Abiya abyara Asa Asa abyara Yehoshafati Yehoshafati abyara Yoramu Yoramu abyara Uziya Uziya abyara Yotamu Yotamu abyara Ahazi Ahazi abyara Ezekia Ezekia abyara Manase Manase abyara Amoni Amoni abyara Yosiya Yosiya abyara Yekoniya Yekoniya
abyara Shalutiyeli, Shalutiyeli abyara Zerubabeli, Zerubabeli abyara Abihudi, Abihudi abyara Eliyakimu, Eliyakimu abyara Azori, Azori abyara Sadoki, Sadoki abyara Elihudi, Elihudi abyara Eliyazari, Eliyazari abyara Matani, Matani abyara Yakobo, Yakobo abyara Yosefu, Yosefu arambagiza Maria, Maria saminda y'umwuka wera, Maria abyara Yesu. Haleluya! Yesu aboneka nk'umutambyi. Aboneka nk'igitambo arangije arahamagara aravuga ngo mwese abarushye oh nabaremerewe nimuze musange ndagira nte ndabaruhura buri muntu uri mu iteraniro ari mwe turi kumwe niba hari n'abadukurikiye witekerezeho ufite amasezerano cyangwa warayatanze ufite ubutware cyangwa bwararangiye ufite ukuri cyangwa kwararangiye tugwije abanyabinyoma twa tugiteka modoka uricara muri kwasteri umuntu agafata telefone umuntu yamuhamagara ati ubu tuvugana ngeze Nyamagabe ari hano kukagu ibinyoma kandi agiye mu materaniro ndagira ngo mbatangarize ko niba hari ibintu tugomba kwinginga Imana mu uyu mwaka ni ukubwira Imana ngo hari ibintu umwanzi yatwaye dukeneye ko byongera bikagaruka nimuvuge ngo amen nimunyekirize ngo amen tuvuze ubutware tuvuze amasezerano tuvuga ukuri ubutaha tuzakomeza tuvuge n'ibindi n'ibyinshi cyane abantu bagiye banyagwa ariko mu iriterano ry'umusoko wa gatanu uyu wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa kabiri tugiye kubwira Imana ngo dukeneye kandi amasezerano yacu yongera agaruke umwanzi yari yatwaye turaza gusenga tubwira Imana ngo dukeneye ubutware kera twarategekaga hari ibintu twategekaga bigakunda wasengera ibintu bitewe n'ubutware urimo bitewe n'imbaraga ufite ugategeka bikemera ariko nta nkono ufite ntayo nta butware ufite nkoni n'ubutware haleluya numvise umuyobozi gahunda avuga ngo mwasome igitabo cyo kuva iyi nkoni Mose yarayitwaje iyi nkoni ayiherewe ku musozi w'ihorewe ubutware yararagiye intama za sebukwe imyaka 40 aragiye ngo Imana iramureba iravuga ngo uyu namukoresha ngo yahuye intama ijwi iramubwira ngo Mose kwe turi mpeta ugeze nahera iramubwira ngo numvise gutaha ubwoko bwanjye niho uzabakura mu boko ya Farawo Mose abwira Imana ngo nabakuza iki narahunze Farawo arampiza arambura none ubonye ari ngiye wazakura abisirayeli mu maboko ya Farawo nabakuza iki ko Farawo nawe umuzi nzajya imbere ya Farawo mubwire ngo wabantumye Farawo azabampa Imana ibwira Mose ngo ushaka iki ati mpe kimenyetso ati ufite iki ati mfite inkoni birahagije n'ubutware ngaho irambike hasi ngo ayirambitse hasi yegura umutwe imbere iki ibinzoka Imana ati ngaho yifate Mose ati oya wafate inzoka aho uri kuyireba wowe yifate nugera imbere ya Farawo uzareba bizaba Mose ati hoya wendisha inzoka ku musozi Mose yareba akabona iri kwegura umutwe ati naho mpfiriye ahangaha aravuga ati nyifata iranje nini iruka iranyirukaho aho kugira ngo njye niruka reka nyifate ndebe ngo atushije kumuriza akozeho ihinduka inkoni Imana tugenda nugera imbere ya Farawo niko bizagenda uwa akaguha nona akavuga ati wewe bakwiyemeye ko twari nugera ntaho utaje ukabonye aka kantu ukuri ku Imana ntaho utaje ati wewe nugera uzayirambika uzareba bizaba nakunze Mose bikomeye iyo umuntu atari yanyagwaganira n'Imana kumva arisanzuye Mose yabwiye Imana ati Mana muri ya Farawo twarabanye ndamuzi urashaka kugira ngo asane bafite inkoni wampaye kandi kamwe nibura ikabimenyetso bibiri inkoni yakanga cyangwa nibaza n'izindi ikindi kikamwemeza ati ngaho ushyira ikiganza mu gatuza agira atya ati kuramo wakuyemo asanga cyabembye cyaboze Mose abwira Imana ati kigire kizima ngende ibintu byo gukomeza ntinda ahangaha wanangirira ku kigire kizima ngende ati ngaho subizamo ashyiramo ati ngaho kuramo akuramo asanga cyabaye kizima Imana ati ngaho ugenda ati wamba wari ukanyongera kandi kamwe Mose yasabye ikintu cya gatatu cyantangaje yabwiye Imana ati Mana icya gatatu ngusabye ndakwinginze mbabarira nabonye inkoni ihinduka inzoka mbona ikiganza gihinduka ibibembe icya gatatu nkwisabye narisanzwe mbana nawe narisanzwe nkuze ariko mbabarira umbwire witwa nde mbwira izina ryawe niwe muntu wabajije Imana izina Mose ni igitangaza yabwiye Imana ngo mbabarira witwa nde wowe uhindura inkoni zoka witwa nde wowe utungira impfubyi Kigali witwa nde wowe wishyurira abana bacu amashuri witwa nde wowe twishyurira amazu witwa nde kuba duhaye abagore witwa nde kuba duhaye urinde haleluya Imana ikugarura ibyanyazwe usobanukirwa imikorere y'Imana wambwira gute uburyo umaze imyaka yose Kigali Imana igutunze wowe mu Imana imeze gute kwe arebwira ngo babare umbwire witwa nde Imana yamure atari ko nawe nabagabo benshi urantangaje umubwira amazina yayo oh ariko ifite amazina meza we yarambwiye ngo ugende ubwire faranga nitwa ndiho uzamubwira ngo nduwo ndiwe nuwo natabyumvise uzamubwira ngo nduwiteka natabyumva uzamubwira ngo nitwa Imana ishobora cyose
bingahe bingahe byose iby'iwawe irabishoboye hakinanira iby'abana bawe irabishoboye iby'umugabo wawe irabishoboye iby'imibereho yawe irabishoboye iby'uburwayi bwawe irabishoboye nimuvuge ngo irabishoboye nimuzamure ijwi muvuge ngo irabishoboye byose musabwire imana ati mana ufite izina ryiza ati wampaye akandi kamwe ariko mose namukunze muzi icya kane yasabye yabwiye imana ngo icya kane ngo usabye nkeneye umufasha mw'ubu butayu buri wese akeneye umufasha mw'ubu butayu hari ibyo udashoboye abandi bashoboye yabwiye imana ngo mw'ubu butayu nkeneye umufasha niba nzi kubwiriza sinzi kuririmba niba nzi kuririmba sinzi gucuranga niba nzi gucuranga sinzi kudiyakona buri wese akeneye umufasha mureka twemerane yemwe mureka twemerane haleluya mose abwira imana ngo ndakwinginze nkeneye umufasha mw'ubu butayu imana abwira ngo ndamuguhaye muzi umufasha yamuhaye yamuhaye aroni irambwira ngo nugera mu butayu urahura na aroni mose abwira imana ati kumpaye aroni ndemeye aroni aravuga niba hari ikintu aroni andusha aroni aravuga mose yari arazi kuvuga ariko aroni yari azi ngo yari intyoza mose abwira imana ngo niba ari aroni ndemeye uriya ndamuzi mani guhereza umuntu ufite icyo akurusha mani guhuza n'umuntu ufite icyo akurusha mu ruhame avuge nawe utega amatwi mose abwira imana ati niba ari aroni ndemeye kandi ukantangaje muri aya magambo mose yahise agenda ageze mu butayu asanga aroni arahari amurebye aramubwira ati niko tugiye mose ati turabazana imyaka 130 turabazana ati ntandukanye nayo irabimbwiye inki ati mana ikubwiye ngo iki ati mbwiye ko turabazana aroni ati barakwica baraguhize barakubuze none urizanye mose abwira aroni ati mperutse kera ubu naka kantu ufite mu ntoki nkarambitse hano wakumirwaho fita akantu njyewe navuganye nayo Rona ramureba ariko mose bikabyo fite akufite nagaki ati inkoni nyirambitse hano aroni ati ngaho rambika ndebe ati turarambika tugezeyo tugende abahungu barirega baragenda impamvu umuntu atugenda mu mugi ntabwo badufite akantu hari ibintu imana yatubwiye haleluya baragenda ntabwoba kubera iki hari ibyo bari bavuganye n'imana nimuvuge ngo amen hari ibyo imana yari yabwiye mose bamanuka baganira ubutayu bwose bageze kwa farao urumva umuhungu ufite inkoni b'inzoka yari afite ibikabyo bikomeye avuga ati yibeshye ndamwereka yibeshye kabisa mpamvu ubona ntabwo hari ibintu imana yavuganye natwe birahari mose abwira aroni ati hagarara negere muzehe aroni mose azabwira farao ati muzehe uraho neza musaza ati uranyita muzehe uranzi aturinde ati ndi mose ati urizanye mose ati urabarekura cyangwa ntabwo barekura farao ati bande ati bene wacu mbona ntabwo ufite ati ntabwo ndekura umva icyo umufasha amara mu butayu mose yaraje abwira aroni ati uri kubona yumva ibyo mvuga aroni ati ntiwambwiye ko ufite akantu useka mukomeho n'icyo umufasha amara mu butayu arakwankurira aragutera umwete ati we kamutere turebe yagize ngo si imana yavuze mose araza abwira farao ati urabarekura cyangwa ntabwo barekura farao ati ntabwo ndekura mose ngo akubita ya nkoni ariko ubisegura umutwe ugira iki aroni abwira mose ati garavure ndakwemeye yibwira imurye aho yahereye agira ngo si imana yavuganye na iyo farao ngo arebe inzoka igira irya farao ngo araturika araseka aravuga ati we nta soni ubu si ibindi biki mfite yane na yambure ni abapfumu banjye bakora ibi ubu si ibindi bintu ukoze ngo farao ahamagara yane na yambure bazana inkoni baterera hasi bakubise hasi zose zegura imitwe aroni abwira mose ati baratwica washutse umbwira ngo wavuganye nayo kumbe burya inkoni zose ziba inzoka nyaboneka hano hanze hari abantu bafite ubutumwa busa n'ubutumwa ariko butari bwo mugerageze mube maso hano hanze dufite abantu bavuga imana ukumva niyo ariko atari yo nyaboneka mumenye aho musengera mumenye abababwiriza turaba hano hanze dufite abantu bakora ibitangaza bisa nabyo ariko atari byo maze ngo zegura imitwe zigira zirya arabona abwira mose ati wanshutse none tugiye gukubitirwa ahanga mose ngo asubize amaso aho yavuganiye n'imana abwira imana ati mana niba wambwiye ushobora wambwiye ko ushobora byose nyine ko zose zigize inzoka se kunkorera gisoni ndagira mose abwira imana ati ndapfuye ati reba inzoka yawe ngo ayitumbire ayikubise amaso ngo yegure umutwe muzindi irahagarara irazitora ariko aya magambo narayasomye ngo zose irazifata irazimiragura arona ahagaze ari kubireba farao yumiwe imana yaje abwira mose ati ngo ufate inzoka yawe arayifata irambwira ngo kuzifashe ukuyifashe
abapfumu bose urabafashe wo muri Egiputa abarozi bose urabafashe ibikurwanya byose urabifashe uhereye none ngiye kukoresha ibintu bidasanzwe Farawo ngo aranje avuga ati uyu mupfumu je ararenze habaye iki ngo ategeke ngo bati mushaka buryo mukora operasiyo yo gufata Mose Mose arabimenya bwo Imana ati ko bagiye kumfata ati ufite iki ati mfite inkoni none se ari umuntu bafatanye inkoni wowe ufite ubutware jya kuruza inkwereka ngo yageze kuruza ngo akubise gutya amazi yose ahinduka amaraso Farawo agiye gukarabura amazi aravuga ati twakora iki ngo tubone amazi ati nimuhamagare Mose iyo ufite ubutware utanga amazi urimo muranyumva ubutware ufite buhesha abantu amazi Mose ngo aje Farawo aramubwira ati waduha amazi ko twabuze icyo ati none se urabarekura ati ndabarekura amazi ngamaze guhinduka atakira amaraso Farawo amaze gukara amaze kurya ati mufate Mose umwice kabisa bagiye kumufata abwira Imana ati ko bamfashe Imana tufite iki ati fite inkoni so ubutware se ati subira kuruza inkwereka ngo yakubise ku mazi ibikeri ariko hazamuka ibikeri ibinini ibito ibishaje ibibyibushye abishyira ku murongo aravuga ati ndabategetse ubutware mpabwa n'Imana mukwira igihugu no kwa Farawo ntimutinye mujyeyo muhogere muvuze nduru maze ngo ibikeri bizimagize igihugu birapfa biranuka igihugu kiranuka bahamagara Mose Farawo avuga ati wahambabarira mukadukiza uyu munuko ejo mugataha aravuga ngo aho ni mu birunde mutwike ngo baratwika mu munuko maze gushira ngo bajya gufata Mose Mose abwira Imana ati Imana ko bagiye kumfata bigenze bita tufite iki ati mfite inkoni ati none zo z'ubutware ati genda kubita mu mukungu ngo nkwereke ngo yakubise mu mukungu hazamuka inda ntago muzi inda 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 ndira kuryuka buri umutekano mu bandi bantu inda ngo zarabariye Farawo agera ku rwego ahamagaza inama igitaraganya ati nimubwire Mose adukize inda inkoni ufite izarwana urugamba kubera ko n'ubutware wahawe n'Imana nimuvuge ngo amen haleluya wonyikirize haleluya urasabwa kugira ubutware mu rugo rwawe ukagira ubutware ku bana bawe ukagira ubutware ku mufasha wawe ukagira ubutware muri business yawe ukagira ubutware niba hari ibintu abantu banyazwe banyazwe inkoni nk'iki nk'ubutware ese murimo muranyumva ugeze ku rwego utakisengera wowe senga wenda natwe tugufasha gusenga ariko nawe ugira ubutware bwo gusengera abana bawe ubarambika ibiga ese ibiganza byanyu ntibikora ngo nambika ibiga ibyawe birahumanya gerageza uhanurira ubuzima bwawe iya turehe ibyiza ubwo butware wabufite ibwira amagambo meza ubwo ni ubutware duhabwa nimuvuge ngo amen iki kintu cyitwa amasezerano cyitwa impeta yitwa amasezerano dufite abantu benshi Imana yahaye amasezerano barangije bararangara barangije bamena abanga nka Samson ubategereje ko amasezerano azasohora kandi impeta barayitanze mu buryo bw'umwuka impeta ntayo bafite mwiri teraniro turabwira Imana ngo dukeneye ko impeta yacu nk'amasezerano igirite ikaruka urabyemera igirite abantu baranyazwe iyo umuntu yanyazwe usigara usanga asigaye ku izina gusa izina ridafite ubutware izina ridafite ubushobozi muraza kunyemerera ariko kunyagwa ni ikintu gikomeye cyane kunyagwa ni ikintu gikomeye cyane ndagira ngo utangarize ko icyubahiro ufite amafaranga utunze amashuri wize bizakomezwa nuko warinze isezerano ryawe nta kindi ibyo utarabona Imana yavuze bizaza nurinda iki nurinda isezerano dukomezwa nuko dufite impeta nk'iki nk'amasezerano umushumi nk'ukuri utunga ukuri inyuma byarateye abantu barabeshya sinzi ibyari byo no byaranaje wacu muri Afrika umuntu akubwira ngo ndakuturahura saa 8 akaza saa 10 ibinyoma warurihe ibintu twirinde tubwire Imana ngo Mana dukeneye kugaruka ibyacu byagizwe bite byanyazwe aramubwira ngo zikurikire ntuzabura kuzifata ukagarura ibyagize bite ibyanyazwe byose abamareki batera Scotch iki gihugu bateyemo Dawidi ngo ntago yari ahari ariko ikintu cyantangaje ngo barabasahuye babatwara abana babatwara abagore babatwara abagabo babatwara ibintu by'igiciro ndagira ngo utangarize ko hari ibintu mwanzi yakwibye ushobora kuba yarabitwaye uhari ushobora kuba utaruhari ukarangara bikagenda ariko nugisha uwiteka Imana ukayigisha inama byanga bikunda ibyo mwanzi yatwaye bigomba kugaruka mu izina rya Yesu rero ndagira ngo munyemerere buri wese uri aha ngaha yitekerezeho isure wibwize ukuri wiganirize ubutware wagiraga uracyabugira ibihe byiza wagiraga uracyabifite inzozi warotaga uracyazirota imirimo wakoraga uracyayikora wiganirize wibwize ukuri ushaka kubusigarira ku izina ry'itorero gusa
ushobora kusigaye kuri discipline ya doctrine by'itorero gusa ariko waranyazwe ariyo turi abantu mu makote majipo maremare witwa mureba uyu ni umuroko ariko se koko nta kintu waba waranyazwe muri wowe ubitekereze iyo turebye abantu nk'amaso yacu abareba tuba tubona ari abarokore kansoreza kuri aka kugira ngo tuze gufata iminota yo kuza gusenga Imana iyo zabavuga igihugu kimwe kigeze kibonekamo isoko baravuga umuntu uzambutse imbwa mu gihugu atuyemo akayambutse akageza mu kindi gihugu waturanye azaba umukire cyane azaba amafaranga azamukiza ariko iyo mbwa kugira ngo yambuke ntigomba guca ku butaka ntigomba guca mu mazi ntigomba guca mu kirere ubwo urumva inzira wayikuraho kugira ngo iryo soko ritsindire habura uwatsindira isoko umugabo umwe arazabwira umugore ati amafaranga ndayarye umugore aturayitwarote urayambukiriza ku butaka nticaho ku mazi nticaho mu kirere nticaho urayijyana ute umugabo ati kiriya gihugu intama zijyayo ndagura intama ijana ngure nimbwe imwe yambwa nyishyire mu ntama nyambe ku ruhu rw'intama urumva ntarayambutsa ngo atari kuziko ari byo koko agura intama ijana agura imbwe imwe yambwa yishyira mu ntama ayambe ku ruhu rw'intama arangije arashorera ageza ku mupaka baramuhagarika atugiye ati njyanye intama hakurya mwa kiriya gihugu izi zose ni intama ati zose nizo ati hate rero indwara y'ibicurane y'amatungo uri ntama barayipima hari uburyo bayikubita inkoni ijana kugira ngo bamenye koko niba ari ntama ngaho rero shyira hano bagupimire ubundi wambutse imari yawe nyamara wikontorore yo kutanyazwa ushobora kuzabwejura ushobora kuzamoka kwibwira ngo uri umurokore warambaye imyenda y'abarokore ariko utari we waratwaye biri ariko utari we wararimbye ariko udakijijwe umugabo aravuze ati karabaye yasize ku mupaka abantu bari hano baragiye murabizi bazanye inkoni rero abahungu baze gupima barakubita hano hanze hari ibikubita bireba koko niba ntabyo wanyazwe iyo utanyazwe hari ibikubita ugaceceka barakubise barakubita barakubita intama ntiyakoma iyo utanyazwe ibituma abandi basakuza wowe ntusakuze y'abandi batarusaku wowe ntubutera kubera iki uracyuza uracyafite ubutware mu guha guceceka abandi bari kuvuga barakubita bashyiraho iya kabiri barakubita bashyiraho iya gatatu barakubita bashyiraho iya kane barakubita imbwa hirikajyaho gati we ura nanjye barankubita kureya ndagira ngo mbatangarize ko ibi n'abantu bihaye ngo barahamagawe kandi baranyazwe igihe kizagera bagaragare barakubise baba bayigezeho abahungu bari gukubita barebye amaso bayireberaga kure bakabonaho n'intama ariko bayegereye barebye amaso yayo intama ireba itera kwitareba nk'izindi iyo tubarebera kure tuba tubona muri abapeni kuba turi ibitangaza mbega ukuntu uba mwuzuzwa kuba kukubita akantu gatoya wabwejura kabisa yoo abahungu baravuze batereye intama irareba neza niyikubita mukubita agakoni kamwe gusa ko gutestinga ngo mwereke abayobozi ko twatestinga bapfuye kubangura gutya gusa yarabwejaguye iramoka abwira umusaza ati iki ni igiki wazanye atese ubwo imotsite koko n'ukuntu twayibwiye ijambo ry'imana mureke mbabwire muzabazwe murebe iracaho murebe abakozi b'imana banyura ahangaha ugakomezaho ukabitwara gutyo gusa bavuga guhinduka ukumva n'ibisanzwe hari umupaka uzageraho usobanure amasaha amaze wicaye ahangaha wahakuye iki mwiri teraniro dushaka gutahana impeta nk'amasezerano dushaka gutahana inkoni nk'ubutware dushobora gutahana umushumi nk'ukuri ni ibintu bitatu mwiri teraniro ry'uyu wa gatanu tugiye kubwira imana ko dukeneye mwabyumvise icya mbere ni iki ni impeta nk'amasezerano icya kabiri umushumi wayo nk'ukuri icya gatatu ni inkoni nk'ubutware so utu dutatu mudutahanye mwiracawa iki cyumweru nticyazashira nibura turi bazima tukazagaruka niba utari wahura n'ibituma umoka hariya hanze ukagaruka ukiri umurokore muzima muranyemerera rero dufate umwanya dusenge uhaguruke n'ubundi turaza kwinginga umushumba wacu aze kutuyobora mu uyu mwanya mwiza wo gusenga ni ibintu bitatu agiye kutubwira imana ko dukeneye wowe wateranye natwe ubwira imana ngo mana aya magambo ndayumvise ndumva nkeneye kwakira impeta umushumi inkoni nk'ubutware kandi data arabidukorera mwongere mukomere imana amashyi menshi cyane amen tugiye gusenga imana tugaruza ibyacu yesu ashimwe nzi ko buri wese yiyumvise nzi ko buri wese yibonye ninyobora isengesho ntucikanwe n'icyo wabonye ahari amasezerano wigeze kuyagira ariko uyu munsi ni amagambo gusa ntabwo wizera yuko imana ikikwibuka ntabwo wemera yuko amasezerano yawe imana iyafite mbese yibiwe hehe yibiwe he nimureke dusengere icyo tubanze amasezerano ariko mbere na mbere ninde wumva murakijijwe udakijijwe ninde utarakiye yesu nk'umwami n'umukiza kuko twatangiye tubibona neza ko icya mbere ni ukuba ufitanye isezerano n'imana imana ishimwe cyane ko twese dukijijwe tugiye rero kumva ko kuva turi muri kristo yesu twahawe isezerano turi abana b'imana turi abo mu rugo tugiye gusenga imana
Mana data mu izina rya Yesu ibutse isezerano ryawe ndagushima ko muri Kristo Yesu twahindutse abami n'abatambyi ndagushima ko watuzanye mu rugo ndagushima kuri muri Kristo Yesu wese wamuvuzeho ariko mana iyo tudahagaza aho hantu biragenda bikanyerera mana ishobora byose tugarurire tugarurire duhe imitima yihana ndasenga mu izina rya Yesu ngo tubabarire mana tubabarire mwami aho twononye mwami umwambaro wera aho twambaye ibicocero uyu munsi aho twambaye n'ubusa uyu munsi kuko isezerano ry'agakiza tutakirifite umuhamagaro wa mbere wo gukizwa nta ugihari nta sezerano ntaryo mwami mana ishobora byose tugarurire ibyo bihe tugarurire kwibuka bo turibo mwami Yesu Kristo watanze amaraso yawe kugira ngo turonke amaraso yawe wamenye kugira ngo turonke ndasenga ngo mwuka wawe wera yinjire mu buzima bwa buri wese ndizera cyane ko yarondoye ndizera ko warondoye mwuka wera ndizera ko werekanye ntabwo ari vyaka kanya werekanye aho bizapfiriye mbese byapfiriye he mbese ni hehe waguranya gakiza mbese ni hehe wihakanye ni hehe wihakanye ubwana bw'Imana ni hehe warekuye ni hehe warekuye ni hehe umutima ukwemeza ngo kirya gihe ese ni vuba cyangwa ni kera igikuru ni kimwe ca bugufu bwira Imana ndagusaba imbabazi none ni izina ryawe nanduje umwambaro wanyambitse nasuzuguje izina ryawe nasuzuguje abana bawe nasuzuguje n'inzu y'Imana nariyoberanije se icyo wabonye babarira mana ndakwinginga mwami uwihana n'umutima w'ukuri uwumva n'ukuri isezerano yararyishe ubigarure mwami wanje ugarure isezerano ongera utwambika impeta ongera utwambika impeta mu izina ryawe ryera ongera utwambika impeta impeta ni ikintu gikomeye ijambo ryawe rirambwira ngo Yosefu yambitswe impeta ndakwinginga mana impeta ni ikintu gikomeye nayo ubwayo ibitse ubutware ndakwinginga mana tugirire neza muri uyu mwanya tugirire neza tugire neza tugire neza mwami Imana ishobora byose twemeye ko turi abana b'Imana isezerano riragarutse ndizera ko kwatsa imbabazi wese uciye bugufa akakubwira mwamo mwumvise Mana ishobora byose reka tukwereke ukuri ijambo ryawe ratubwira ngo dukenyere twambara ukuri mwami Imana ishobora byose twambara ukuri uwo mukandara ni ukuri uyu munsi mwami utunyoma twa hato na hato ibintu byo kwidefanda ibintu byo kwivana mu bibazo ibintu byo kwijijisha ibintu byo gushaka kwivana hantu mu izina rya Yesu ibinyoma mu nzu y'Imana ibinyoma mu nzu y'Imana tukabikoreraho tukavuga abo turi bo tutari bo tukavuga ibyo turi bukore tutabikora tukabeshya beshya tukivanamo mu izina rya Yesu mana ukuri ni wowe Yesu ukuri ntabwo ari ukwacu ukuri ntabwo ari ukwisi ukuri ntabwo ari trend ukuri ntabwo ari ibintu bigezweho ntabwo ari bivugwa na benshi ukuri ni wowe mwami kandi ugira ukuri muri buri situation mwami Imana ishobora byose ndakwinginga ngo uko kuri twatakaje ikinyoma kikaba cyarabaye modokwasi kikaba cyarabaye modokwasi kwivana imbere y'ibibazo kwivana imbere y'abantu kwivana iki ukuri gukabura nyamara wakera ijambo ryawe rirambwira mwami wanjye ngo bemeye ntibatinye no gutanga amagara yabo mwami bahagarariye ukuri mana tugarurire ubwo buzima mana ishobora byose uyu munsi turiho turagurana ukuri ubuzima bwacu ubusugire bwacu kukubaha tukabigurana ukuri tubizi neza mana tubabarire mwami ndakwinginga tubabarire tubabarire mwami zenguruka imitima yacu zenguruka ubuzima bwacu utwereke mwami ahantu utwereke ahantu twaguranye mwami mana ntabwo tukizera kuri capable yo kudukiza ntabwo twizera kuri capable yo kudutabara ntabwo twizera kuri capable wowe nyine mwami wo kutuvana mu bibazo mana uri Imana ishoboye watubwiye ngo ushobora byose haleluya haleluya watubwiye ngo uri Imana ishobora byose Yesu uri imbere y'intare zasamye wahatuvana n'imbere y'abazimu wahatuvana n'imbere y'abarozi urahatuvana n'imbere y'abafite imigambi mibisha urahatuvana n'imbere y'abajya mwami kutucuruza no kudukora ikintu cyose urahatuvana mwami ndagushima mana ndagushima mana ndagushima nibuka imigambi wajya gurogo ya kera mwami ukamenya n'ibihishwa bitamenyekana ukabivumbura ukabishyira hariya ku karubanda ugakiza abawe ugatabara abawe ni kangahe Isirayeli yatabawe ni kangahe Isirayeli yatabawe ihagarariye ukuri gusa wowe mwami ugatabara Nehemiya yatabawe n'ukuri Nehemiya yatabawe no guhagarana nawe mu kuri kose ntiyatinya abamubeshya n'abamubeshyera n'abamukangisha mu izina ryawe ryera
Imana tubabarije tubabarire inshuro zose tutemeye ngo tugeze kundunduru dutabare tugeze kundunduru dutabare urwanirira ukuri kuko ijambo ryawe ritubwira ngo ntacyo twakora ngo turwanye ukuri ahubwo ukuri turakurwanirira mwami ukuri ni wowe ntacyo twakora ntitwabihindura ukuri kurivugira iyo duhagaranye na urivugira iyo turi kumwe na uriburanira erega mwami waravuze wowe muri tugatinye kuko nudukozeho ntabakoze kuri twebwe abakoze kuri wowe ngo turimbo ni ijisho ryawe mwami reka duhagararira ukuri asigaye wewe wiburanire mu izina ryawe ryera Yesu mpera Yesu amashyira impondo kuko niko bimeze aturwanirira gutyo atuburanira kuko ari uwo kuko duhagaze muri uko kuri izina rye rishyirwe hejuru iteka ryose ikindi twabonye cyari iki cyari ubutware ubutware uyu munsi mwami reka sinza aho wabuze ubutware Sinza hano waba warabuze ubutware sinza ho nabuze ubutware sinza hano ijambo ry'Imana ririme inkuru ya Petero Petero n'ukuri yarashobewe neza imbere y'umugore aramubwira ati ariko na urumwe muri batireka reka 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 yihakana umwami we yihakana Yesu sinzi niba bikubaho ukabura gushira manga ukananirwa guhagarara imbere ukananirwa guhagarara imbere y'abagushinja abakurega ngo uvuge uti mu butware mfite hamwe na Yesu kandi ubwo butware dufite n'ubwa Yesu si ubwacu senga rero vuga uti mana ngarurira mana ngarurira nsigaye mpunga nsigaye mpunga nsigaye mpunga hunga nsigaye nigirwayo nakantu gato kose kakanyigizayo ngakuka umutima nkashoberwa nkihisha no gusenga bikananirana irondore wowe niki kintu tinya niki gituma ubutware ufite muri Yesu budakora mu izina ryawe ryera mwami Yesu mana ishobora byose uyu munsi ubutware mu nzu y'Imana ni ibintu bibesha besha ariko harabo wabuhaye mana tugarurira ubutware ndagusaba tugarurire mwami gushira manga tugarurire mwami gusenga mu izina ryawe tugarurire mwami kwirukana abadayimoni mu izina ryawe tugarurire mana ishobora byose kwatura ibyiza ku buzima bwacu mu izina ryawe tugarurire mwami guhagararira ibyawe ibyo uvuga ibyo uhamya ibiri byo mwami Imana tubihagararemo tugarurire mwami guhagarara kuri doctrine zirizo uyu munsi hari doctrine zitarizo zitarizo ugasanga abantu bazikomeye amashyi ibintu barabyemera bitari byo abantu barabyemera bitari byo bidashobora gutanga ubuzima ugasanga abantu bose baricecekeye garura ubutware mu itorero garura autorité mu itorero kugira ngo duhagararire ibiri byo twature ibiri byo duhagararire ukuri kwawe mu izina ryawe ryera Yesu ndagushimira ugaruriye ibyazimiye byose mwami Imana nzi yuko ibyo bintu byose iyo bigarutse mwami n'uwibwa amafaranga arabigarurirwa n'uwabuze umugore azamugarurirwa uwabuze abana azabagarurirwa uwabuze akazi azakagarurirwa uwanyazwe ibyo azabigarurirwa niba ibyo bintu bitatu tubigaruye mwami w'abami amashyi n'impundu ku mwami Yesu Kristo Imana ibasubize ibyanyu mu izina ryawe rigera Yesu amen amen